Nguhaye ikaze udukurikiye kuri YouTube channel yacu. Uyu munsi mu Rwanda hagraduatinze abasirikare, aba officer cadet. Aba basirikare bakoze ibintu bidasanzwe. Kuri uyu munsi bakoze akarasisi kihariye katandukanye n'utundi twarasisi twagiye tubaho mu Rwanda, aho bagaragaje imibare itandukanye. Iyo mibare ikaba yacanze benshi, abenshi bakavuga ngo ni AI, gusa twe twabibonye ni ibyanyabyo koko. Muri iki kiganiro ugiye gusobanukirwa neza ese iyo mibare yasobanuraga iki, kubera iki yakozwe, ndetse na buri gisobanuro cya buri mubare. Ndakwifuriza niba rwamenyereza kuri YouTube channel yacu gukora subscribe ndetse no kurikira iyi video kugeza irangiye, kugira ubashe kumenya igisobanuro cyangwa se impamvu ki abasirikare b'u Rwanda bigaragaye berekana imibare itandukanye. Ibi ngibi uraza kubisobanukirwa ku musozo w'iyi video. Banza urebe iyo mibare iyo ari yo. Umubare rero wa mbere bahereyeho ni umubare 12. 12 rero nta kindi bavugaga. 12 bavuga ko ari icyiciro cya 12 cy'abanyeshuri barangije amasomo ya officer cadet. Guhera kuri 12 kugeza kuri 1, imibare yose igenda yerekana cyangwa se isimboliza ibyiciro by'abanyeshuri cyangwa se intakes zagiye zirangiza amasomo ya officer cadet, kuva kuri 12 kugera kuri 1, nk'uko byagiye bisimburana: 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Iyi yose ni imibare igaragaza cyangwa se isemburiza ibyiciro 12 by'abanyeshuri barangije amasomo ya officer cadet. Kuva kuri 12 kugeza kuri 1 hakurikiyeho 2000. 2000 akaba ari umubare uvuga ko ari umwaka wa mbere abanyeshuri basoje amasomo yabo muri officer cadet basojemo mu iri shuri rya Gako. Niho intake ya mbere yasohotse mu iri shuri rya Gako. Hakurikiraho umubare 2025. 2025 ukavuga uyu mwaka turimo 2025, akaba ari imyaka 25 ishize iri shuri rya Gako cyangwa se hasohotse icyiciro cya mbere cy'aba officer cadet, ariho bahise bazana 25. 25 ariko bivuze ko ari imyaka 25 ishize hasohotse cyangwa se icyiciro cya mbere cya officer cadet basoreje mu iri shuri rya gisirikare rya Gako. Ibi ngibi akaba aribyo byari bashatse kuvuga. Imibare yose akaba ari iki ngiki yari isobanukiye. Iyi mibare nk'uko twabibonye, 12 isobanura icyiciro cya 12 cy'abasirikare ba officer cadet basoje amashuri yabo mu iri shuri rya Gako. 2025 igasobanura umwaka turimo, 2 igasobanura umwaka wa mbere intake ya mbere muri zindi 12 yasojemo amasomo yabo, hanyuma 25 igasobanura imyaka 25 ishize iri shuri rya gisirikare rya Gako ritangira gutanga amasomo ku basirikare bato ba officer cadet. Ngayo nguko rero imibare twagiye tubona yerekanwa n'abasirikare bagera ku 1029 basoje amasomo yabo ku cyiciro cya officer cadet, bahawe ipeti rya sous-lieutenant, aho bagiye bitabira cyangwa se bagiye bagaragaza akarasisi kadasanzwe karimo ibintu byihariye, ndetse imibare yagiye igaragazwa twumvise ubusobanuro bwayo. By'umwihariko ngira ngo ushimire wowe wabanye natwe kuri YouTube channel yacu Munai TV, nkwifuriza kugira ibihe byiza n'ibyiza kuri iyi video ukireba. Gusa niba wifuza kuzamura imbuga nkoranyambaga zawe harimo Facebook, Instagram, Twitter, YouTube ndetse n'izi mbuga nkoranyambaga zawe, nagira nkurangire igisubizo nta kindi ni socialexpert.org. Uru ni urubuga ushobora kujyaho ukaboostinga social media zawe, ndetse ukabasha no kubona serivisi zitandukanye, yaba kugura channel, kugurisha channel ndetse no kuzamura social media zawe. Jya kuri w3.socialexpert.org maze ubashe kureba uburyo wazamura imbuga nkoranyambaga zawe mu gihe gito kandi bikoroheye. Reka ngushimire rero twabanye kuri YouTube channel yacu, nkwifuza kugira ibihe byiza no gukomeza kubana natwe mu biganiro byacu by'ubutaha, nkwifuriza gukora share, like, comment.